Komere mukobwa. Komera cyane. Yego turakomeye. Amakuru se? Ni meza pe. Usigaye warigurishije ariko mwana we. Ntabwo nanjye ari njye, ni ubuzima. Ni ku isi dutegeka. Uzi njyewe si iyo umaze iminsi ntakubona. Bose mba numva afite ikibazo. Ese kandi mubyeyi. Oya nuko nkukunda uri umwana wanjye, nkufata nk'abana banjye. Nta bindi. Oya ariko nundi urukundo ruba rugomba kuba buri hamwe. Yego. Ariko narumvishe. Usigaye uri mu rukundo na Bella. Akasa mubyeyi ntabwo ujya ushirayo. Oya ntabwo ari ugushirayo. Nese ubu njye ngenda mpfutse amatwi. Oya nta n'impamvu. Akariho karavugwa. Nakundi. Hanyuma se kagira inkuru. Urumva mbega bari mu rukundo bya nyabyo. Cyokoza ntakubeshye. Uriya mukobwa turakundana. Turakundana kandi buri umwe wese yishimiye undi. Ahubwo mu minsi mike turabamenyesha inkuru nziza. Yego. None se Buri? Karame. Ako ntunyumve nabi. Oya humura. Rwose mbanje kukwisegura. Oya nta kibazo pe. Buri uriya mukobwa uzi ko mfite ibikobwa byiza by'ibizungerezi binini by'inzobe. Wamushyira mu rugo ukabona ni umugore koko. Buriya nkuriya wamuciye iki koko? Utaravuga utarisobanura mbega muri make nkuvuna amaguru ko mfite abakobwa rwose. Wazaretse nkagushyingira akarabo wanjye. Uriya mukobwa ubona hari icyo atwaye. Uretse nawe n'abarumuna be ni abana beza bakunda abantu, bakunda bafite umuco rwose. Ukuntu nkukunda mba numva naguha umugeni uvuye iwanjye, ni ukuri kw'Imana. None wa mubyeyi we ntakubeshye. Bajya bavuga ngo amaso y'undi ntabwo agushimira umugeni. Buriya mundangiye ni byiza gusa nta mugeni wabuze umuranga. Ariko nanone numva umuranga iyo abaye w'iwabo icyo gihe rwose watinyuka kuvuga umukobwa wawe nabi. Ntago namuvuga nabi ariko nawe amaso araguha. Ubu se uri impumyi kuko uriya mukobwa afite ubuhe bwiza butaba ntaguciye mu ijambo. Pe ibyo umbwiye byo nibyo, abakobwa bawe ni beza.